Mwaramutseho neza, umwaka mushya muhire wa 2025, ngiye kuvuga ngo na kane. Mwese mbifurije gutangira uyu mwaka neza nubwo ugezemo hagati. Njye ndakeka iyi videwo niyo ya mbere nkoze muri uyu mwaka wa 2025. Iyi niyo videwo ya mbere kuva umwaka watangira. Ndakeka nari ntarakora indi videwo kubera gahunda zabaye nyinshi. Rero hano nk'uko mubibona, twari tugiye muri salon. Bano basore bari bagiye, bano ba bro banjye bari bagiye gukoresha mu mutwe, nanjye nari ngiye gukoresha inzara kubera ko nimugoroba twari dufite gahunda yo kujya i Nyamata gusura grand-mère. Ubwo rero twagomba kugenda dusa neza. Abahungu bo baranirya, bavuga ngo ntuza ubwanwa bwameze n'ibiki. Ubwo rero mbere yo kujya kwa grand-mère, hari ahandi hantu twagombaga guca muri famille naho. Ni noza video. Ambere yanko wanjye yari yarabyaye, rero mama yari ataramuhemba kandi ni umwana we. Ubwo rero yagombaga kujya kumuhemba, natwe tukamuherekeza. Ubwo rero twagiyeyo. Ubu utangiye kubona ko ariko nta abantu gapira. benshi nyine, byari ibintu bisanzwe bikeya byo muri famille, by'abantu bakeya. Ahubwo Ntabwo ufite mama ikibazo. yigeze abigira ibintu birebire, twari twe na famille y'abantu bakeya. Yari yabyibagiwe. Ntabwo twari benshi mu by'ukuri. Ubwo rero hano twari tugiye gufata ifunguro. Ubwo hano mwatubwira ngo bon appétit, kuko twari tugiye kurya ibiryo biraryoshye, ku buryo n'iyo umuntu yaba adafite appétit yayigira pe. Noneho agasalade, kari karyoshye byatari. Ubwo rero uyu ni beau-frère, yari ari kwarura, nanjye muri iruhande ndi kugenda bikamera kugira ngo nanjye mbashe kuba gutangira kurya nanjye. Wese uremerewe. Ariko ibi biryo byo biryoshye, umuntu wari wabitetse kabisa, yarize ibintu by'igikoni, nzamwegera nyigishe. Ubwo uyu ni nawe ni sister wanjye. Ejo se ntuzajya ku ishuri? Ubwo rero Uvugisha igihe ukuri, se twavuganye nari gute? naruye. Guys, mbabwire ko igihe cyo kwisanzura Mbega cyararangiye. umwembe! Mwabibonye hariya mu modoka ko nari ndi kurya, hariya mu modoka nari ndi kurya umugati, guys. Kandi ukuntu agati Narisanzuye kangana. uriya mwaka washize, ariko kuva kuri 2 nahise mbihagarika. Ubu ngubu tugiye gutangira régime, tugiye gutangira diet, ibintu byo kurya twisanzuye. No ubwo rero twavuye hariya kwa uncle twari twagiye guhemba, tuza kwa grand-mère ubyara mama wanjye, nawe atuye i Nyamata. Ubwo rero twari tuze tuza kumusura. Kwa rero grand-mère akunda ibintu by'imbuto, ibintu by'indabyo, kandi na mama arabikunda. Umva, twaraje ntiturinjira mu nzu, mama ahita atangira kujagarara mu ndabyo na atarinjira no kuva na grand-mère tutaramubona, ariko dukingurira. Ubwo rero guys, ahangaha twari turi kuzamuka tujya mu nzu, tugiye gusura grand-mère ko yari ari muri salon. Ariko mbabwire, uzi ko wagira ngo ni mukuru we sha, nta grand-mère ajya asaza, aba ari inkumi, ntabwo ajya asaza. Muraza kumubona arasaza, wagira ngo nyine ni n'ubu niyo bakurikirana rwose n'ibintu baba barimo. Ariko niwe mfura ye, kandi baravuga ngo imfura iba yenda kungana n'ababyeyi gusa, nibura nibyo imbere. Ariko nyine adashaje cyane nyine. Grand-mère rero ntabwo akunda ibintu bya kamera. Buriya nayo nayifashe ndi ku kamera, buriya nayo ndi kureba ifoto, ariko Ntabwo ngiye nayobye. televiziyo. Ntabwo rero nari nzi ko ari gukomera kuko Gramere yari gusuhuza hariya yanjye yarageze ari gusuhuza, ari nako ndikomera kubifata. Hano nari maze Ahantu hagorana ni muri karitsiye. Noneho ndi gukamera abantu, ariko uburyo nayifashe ntabwo nari nyifashe nk'umuntu uri kubakamera, nari ndi kwiba pe. Niyo mpamvu ubwo mba ndi kugira neza ubu burashyiragamo n'ibindi bintu, ngashyiramo n'amaguru yanjye, kubera ko ntabwo nashaka ko bamenya ko ndi kubafata, ntabwo nari kubakira. Kamera yahita anabinsibisha, ntabwo ukunda kamera. Iyo umutunze kamera usanga wapfuye. Ubwo rero turi na mama we, turi kumusereza ngo yaje kwitetesha. Abakobwa rero sasa ya papa, ndamubwira story Yezu we zitarangira, ashobora kubatera story muri abana nyine umuntu mukuru cyangwa umuntu yagera mu mukecuru akabatera story, umva rikuru byatari byatari. Yewe mba nibaza ati umukobwa ukuntu yari ameze. Ubwo rero hano twari twicaye, Gramere agiye kutuzanira ikintu cyo kunywa, kubera ko namwe murabyumva nyine nk'abuzukuru bageze mu rugo. Hano rero sister wanjye ari kumwe na sinzi ibintu barimo, ariko ikintu nababwira ni uko nimba hari ikintu gishimisha ni ukubona ufite famille yishimye, muri hamwe, mwumvikana, mwumva muhuza muri byose. Ibyo bintu sha njye biranshimisha nyine. Hari ukuntu uba uzi nyine izindi famille ntacyo twatanze nyine kugira ngo bibe bimeze gutyo. Ni Imana yonyine, ni Nyagasani igikomeza turinde pe. Ariko nyine ngewe ukuntu njya mbibona, hari izindi famille uba usanga nyine sha bashwana, batumvikana, batongana, ariko turashima Imana ko famille yacu ni ukuri Imana ikiturinze, ikiduha gushyira hamwe, kumvikana, gukundana. Umva, mama wacu yatubwiye ati: "Bana banjye, nta kindi kintu mbasabye, mukundane, mukundane, mukundane." Ubwo rero natwe kuko nta wundi mukoro umuntu yaduhaye, turagerageza pe. Niyo hari umuntu wakoshereje undi, tukabibwirana, tukabivugaho, Erega ni bikarangira. Ikirehe. Kirehe. Uyasigarana ikiriya. Kuzana beef, ugasanga umuntu nyine mwagiranye ngo ikibazo gikomeye nyine, mwarashwanye ku buryo nyine mutakivugana. Ibyo bintu Imana yarabiturinze, izakomeze inabiturinde, izakomeze indindire umuryango muri uyu mwaka, indindire inshuti, indindire abavandimwe. Umva abankunda, ni ukuri, umva abankunda bo Mana yanjye ni umwihariko, Imana igikomeze ibarinde, kubera ko udafite abantu bagukunda sinzi ko wabaho. Ariko buriya mu Umubirizi buzima wa kizungu? umuntu akeneye umuntu nyine umwitaho. Buriya Umubirizi wa umuntu kizungu agomba se ubaho? kugira abantu bamwitaho, abantu Ma, nawe n'indabyo bamutekereza, rero. abantu bamuhora hafi. Nk'umudive. Iyo utabafite rero biba ari ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero hano ni mama Nta n'ibinyomoro. Sasa nuza pasiparume ya Gramere wanjye yajemo urwiri, nimba ari urwiri, nimba ari urwina, sinzi ibintu Ari nk'ibyo. kumwereka abuze. Arayirandura. Hano rero bari Ari kumwereka abuzukuruza. bari gutera ibishyashya. Guys, ariko hirya hari nasuye indabyo. Gramere wanjye ubyara Izo mama. yagiye kureba. Akunda indabyo, ibiti, ibintu bijyanye n'imbuto, fruit. Iki giti mufore ni ikiki? Umva, iki giti ni icya pome. Ku bantu batari bazi ahantu pome ziva, ziva kuri ibi biti. Ubwo rero twari twaje kumusura aba i Nyamata, turatashya mama, ariko n'indabyo rwarahize, ameze nka mama we. Do, aba ari gusaba indabyo. Murumva mumeze mute nk'abantu basuye Gramere muri hano? Mumbwire. Meze neza. Mu Uri urumva umeze ute nk'umuntu wasuye Gramere? Meze neza, nari maze igihe ntabonana nawe, imyaka hafi 6, ariko. Ko nishimiye cyane kongera kumusura uyu munsi. Byanejeje cyane, nari mukumbuye, yarankumbuye. Mbese byari ibyishimo kuri jyewe nawe. Okay. Axel, urumva umeze ute se mukonyine? Urumva umeze ute kuba wasuye grand-mère wawe? Gusa tubwire, ntukirye imbere ya kamera. Uri imbere ya kamera, reba hano uvuge. Mwana, uravuga, uravuga. Nyako mana yanjye bawe. Mani, ushobora kumerera telefone. Hano rero twari dutashye dusubiye i Kigali. Ubwo mwibuke gukora subscribe, like, comment. Ni ukuri ndabashimira abantu mwese mukomeje kunshyigikira, abantu mwese mukomeje kunyereka urukundo. Imana igikomeza ibaha umugisha, kandi namwe Imana ijye ibaha ababakunda. Bye, Imana ibarinde.